Se kandi mu kazi? None se nagenda? Mama ntabwo yari yaza, ntabwo ndasoza imirimo. Kuva na cya gihe? Kuva cya gihe ntabwo yari yaza. Ariko se ngo abagabo turashaka? Mwana wa, byihorere, genda ushyire amasahani yawe ujye kwiga. Eh? Nuko Ibyo se bintu birakora? usuza, eh? Ibi birakorana? Byihorere, byihorere, wenda nze kubyikorera, ujye kwiga. Eh? Urandebera ra? Ubu se uyu mudamu koko amaroje agiye kumubera amaroje, yigwa mu Ubwo ko bukabari. nigire kwiga nyine, ubwo uraza kubikurikirana. Genda, genda wige, genda wige ibyo. Ubwo ibi birandeba ariko. Ubwo mama, uba warigize ute koko? Yirize nte? Mbese uba uvuye he? Mbere usigaye umbaza naho uvuye se? Ibaza igihe wahereye, igihe wagendeye, imirimo yose nyijyamo, ubizi neza ko ndi kwitegura kujya gukora ikizami, uragenda utindayo, imirimo igeze iranananira, ubu papa niwe uri ubirimo. Ese mwana wawe, uri igitambambuga ku buryo ndajya nigwa nkuhetse? Basi wenda iyo uza ukanamfasha iyo mirimo, ubundi nkabona uko nsubira mu masomo. Mbese ubu bizagushimisha wumvishe ngo umwana ngo wakanyana ngo nawe wagize amanota ya nyuma mu Mwana gihugu? wawe, ntibyashimisha, ariko nanone ugomba gukora. Narakurwanye nkuheka ukiri muto, ubu wakuze, wakuze imenya. Aha. Ibiryo birahari, ibyo guteka ntibyari bihari. Ese imirimo iri hano ni uguteka byonyine? Noneho uzabyihorere, isuku arajya abikora. Ubundi ko yabikora gusa, ikihe kibazo? Ibaze umuntu w'umugore uharira imirimo papa. Eh, ubwo ibere ryakubye muko, ntunyiterere hejuru. Ariko papa yararushye mana. Genda umuruhure. Aha. Ahubwo se ibyo kurya birihe, ko numva inzara yanyishe? Papa dore niwe nasize ari mu mirimo hanze, niwe ubirimo, sinzi ibyo arimo. Eh, ndabona naje ahari, ndabona asa n'amasasa y'abanza byahiye. Jackson, ko mbona rwose ufite amasafuriya kandi nshaka kurya, ubwo mu by'ukuri watetse? Umugore mwiza, waje ryari? Igihe naziye byo ntibikureba, ahubwo nshaka kurya. Humura, ngiye guteka. Ubwo tuvuge ko utarahisha rero? Oya, nendi gutinda, natindiye mu turimo two hepfo. Sari yari ari gukora kugira ngo yige, nabaye n'umufasha we gatoya kugira ngo aze yige. Niyo mpamvu nje gufata aka gasafuriya ngo umuntu agutekere. Nshaka kurya rero kubera inzoga nanyweye, ndumva zanguye, nabikeneye kurya nkaryama. Ariko se kubera nkora ibi, kubera iki? Wabuze iki? Hmm? Ndagufumbata. Nabuze umugabo muzima. Ubwo baravuga abagabo nawe ukaza. Ndashaka ibiryo njye, ubwo bujajwe uri kumbwira ntabwo mbwitayeho pe. Ariko se kanya, ntuzi ko ngukunda koko? Hmm? Urukundo se ndararutse? Sinakuvanye iwanyu uri amata? Eh, none nabaye iki? Nabaye iki? Nabaye rogari? Aha, nimba ari abagabo gutukuza. Ndakwiyamye, ubwo bujajwe simbwitayeho, kumva nkeneye ibiryo. Imisatsi washizeho, reka amazi. Nawe ushyiraho. Inzara zigize nk'izihaye. Cyangwa intesha umutwe, nakubwiye ngo nshaka kurya. Ese ubu iriya mirima buriya n'izara, uzi ko nzayishobora njyenyine? None se naje hano guhinga? Ariko Mana yanjye, urushaka ruragwira. Ubu se koko uzi ko nkukunda, nakuvanye iwanyu? Jackson, mvanaho ibigambo byinshi, uranyumva neza? Ariko ibi Maze ni kubera amaze iminsi 2 ntaragukoma, niyo mpamvu uri kunsubiza ibyo bigambo. Nose noneho ugiye kugera naho nkunda. Jackson, mpaguruke nkwereke. Nakubwiye ngo akayoga nyweye wikamvugisha ngo kanshiremo nyine ibiryo, uranyumva neza? Narumiwe. Wari wumirwa se? Ntacyo. Ngaho nyine mu masegonda 3 mbona ibiryo biri hano, ibyo kumirwa bindure. Cyakora ndaza kuzana abanyamasengesho hano. Hano hari amashitani. Kakurimo, ariko gari muri bo. Umugore umeze utya, uzi ko afite abana Va benshi. hejuru nzanire ibiryo, niko nakubwiye. Wagiye ko kushishoza ukareba abana bawe aho bageze. Icyo ni ikinyabupfura uri kwereka abana bawe? Basi wagiye ununganya igihe nari impande y'abana. Ndaje nkukomere imbere y'ahubwo. Izo ni inzoga, ni tunura. Izo wanguriye. Va hejuru nzanire ibiryo, niko nakubwiye. Ah, wa mugore we. Va hejuru wa musenyi. Uramutse uzabona. Nturanege iminsi se niwe wayiremye? Uzabona kamutekere ujye. Teka nyine. Wuzuze ako gafuka. Ndavuze ngo genda unzanire ibiryo mvaneho ubu. Ariko se mama, kari uko nanze kuvuga papa ari hariya, buriya urabona iyi ngiyi ari imyitwarire ikwiye umugore nkawe? Nyine nk'iyihe myitwarire? Ndi kubona ari umukecuru. Ntabwo mvuze ko uri umukecuru pe, uri umugore ndetse w'umusirimu. Cyane. Ariko reba nk'ibintu umwana reba nk'undi nk'ibintu yakubibonye. Reba nk'ibintu uba urimo gukorera papa. Uza umubwira ninywereye nshaka kwirira. Ubu se aho kugira ngo wowe abe ari we uza kubwira ko ashaka kurya ngo ujye guteka, ni wowe uri kumutegeka ngo jya mu mashyiga, ajya guteka. Nuko nshonje. Ubu ari umugore ari n'umugabo, ninde wakabaye azabwira undi ngiye nshaka kurya? Ariko uburinganire bwaraje. Ejo sinatetse. Ni ibyo mugiye kujya mwitwaza ngo uburinganire, buringanire, kandi ejo papa yiriwe mu mirimo wenyine. Uraza usanga yarangije no guhata ibirayi, uragenda uterekaho, aranacana ngo watetse. Ariko muko nakuyamye kushyogoza, niyo wabonye nyoko wundi umusanzu. Mama, ntabwo mvuze ko nabonye undi mama, ariko reba ibintu uba urimo ukorera papa. Urabona bikwiye Bakumva ko ariko uvuga ngo siko, wagira ngo ni siko, umenyere ko atari siko. Nako mwana wawe nari, ariko nyine ni siko, ndamwubaha uriya rero. Wari uvuze Nuko ngo mba iki? nasinze mwana wanjye. Buriya siko ndamwubaha, ni siko Jackson ndamwubaha pe. Oya mama, hari ibintu ngiye uvuze se ngo Ntabyo mwana wa nyine, nta kibazo, ejo ndabikora, ntabwo ngera kujya mu ziko. Si byo ikibazo wari ufite mwana wa? Hari ikintu numvishe ariko ntasobanukiwe neza. Yes, ariko ntari ndaza kubibaza papa numva ibyo ari byo. Hey, umva nkubwire, iryo jambo wumvisha uzibeshya ntitaye ngo narakubyaye, nzagusubizayo nagukuye. Uranyumva neza? Ushatse kuvuga ko uyu tubana atari we papa? Umva nkwihaniza, ahubwo kuba aricitse ukaryumva ukamenya ko atari siko, uzibeshye ucike rive kuri ako kantu, nzakuniga. Urumva? Nzakuniga mbyara abandi. Buretse nzumve, buretse uzahita ubona uwo ndiwe. Ibi ngibi ndi kumukorera nawe nzabikorera. Urumva? Uzibeshyere gucika. Ababyeyi baragwira mwana. Ushatse kuvuga ko Jackson atari we papa n'ukuntu yankundaga? Mama, ntabwo wabimukora pe.